Ese buriya ngabo ntibyerekana ko nyine bishoboka ko nta wundi mukinnyi uzongerwamo urenze usibye bariya wenda Aya. hashyizweho akadomo? Aha. Kubera ko APR ubundi isanzwe iberekana shampiyona igiye gutangira kugira ngo iberekanire rimwe, ariko APR yabaguriye rimwe ari benshi. Sintekereza ko Nase hari abandi yakongeramo? Kuko reba nyine, ibintu byose byabereye rimwe. Abo barekuye babatangaje, n'abagiye muri ekipe bose bahise babatangaza, ubwo yaba bashya n'abogira amasezerano. Uko biri kose rero, niyo hakongeramo umuntu. Reka nkubwire impamvu ugiye mbona atari final, atari itangazo rya nyuma. None se abakinnyi biteze ko bazagenda baramutse batagiye? Kuko Byarangira groupe ari nini kurusha. Ubwo turahita tuyigarukaho. APR rero ivuga ko babanje kwisegura ku itangazamakuru, kuko basanzwe berekana abakinnyi koko, dusanzwe tujya kiriya Kimihurura. Kimihurura. Ibi rero ntabwo byakunze kubera COVID-19, ibyo byo birumvikana. Cyane. Abakinnyi rero Ahubwo basinye tunabashimire bo byibura bakoza ku kageste ko kumurika ku mugaragaro abakinnyi muri jezi za ekipe Amakipe ariko nagiye mbona ba Oya, na Uwa AS Kigali se gusa yerekanye ntuza. Wisinyisha ihita mushyira hanze. Dore ikipe ya mbere Polisi erega nuko kuko itagira, ahubwo polisi ubundi isigira social media. Reka reka. Nuko rero byo wese wajya Ariko polisi, bwerekanire. tujye nimba dushimye APR cyangwa Twitter ese ntitwanenga nyine izo zindi? Twanenga APR impamvu rwose. nyishima ni iyi, APR impamvu nyishima ni iyi, ni uko banze ko duhora mu kirere, abantu bavuga ngo uyu yarasinye, wapi ntiyasinye, uyu nguyu ni uwiyi, oya oya. Uyu azirukanwa, uyu umeze Ariko gufasha rero umwanzuro ubwo barabitangarije. Rwawi Placide yongera amasezerano y'imyaka 3, Manishimwe Jabel yongera amasezerano y'imyaka 4. Nyine ngo ni miliyoni 45, twaje gukurikirana. Imyaka 4? Miliyoni 45 mu myaka Za 4. recruitment ariko. Za recruitment. Hatarimo amasalaire, kuko Amasalaire ngo kugera biragenda muri 90 na 93. Azakorera muri iyi miliyoni 100. myaka. Cyakoze na niyo Kuko mugabo yari agiye Claude- gutanga igitekerezo ahita avuga ati cyakoze ah. Niyo mugabo Claude yasinye imyaka 2, iyo ni myugariro ukiri inyuma ibumoso. Niyonzima Olivier Sefu yasinye imyaka 2, Nizeyimana Juma nawe yongera amasezerano y'imyaka 2. Hanyuma uretse abongera amasezerano, APR ikaba yasinyishije abandi barimo Karera Hasani wavuye muri Kiyovu Sport. Wabonye ordinaire afite? Nari ngiye kuvuga ngo bamwogoshe, ariko nibutse ko yiyogoshesheje, bamwogosha ba kimyozi nyine Ariko ikibazo ni uko nyuma yo gushyiraho turiya tudrede aribwo yari yagize forme, abantu bati Ushatse kuvuga ko yanakangaga adversaire. Reka tuvugishe Hari ukuri. inkuru. Nyuma y'uko ziriya dread zishyizeho sibwo yatangiye Cyakoze yahise guca ahinduka pe. muri AS Kigali. Inkuru iri mu bacamanza ibice bine murayizi? Ya Samusoni na Delila. Ya Samusoni ndakoranye na Salomo. Biriya nawe rwose genda yize. Samusoni, uburyo umwana w'Umufilisitiyakazi yamusoje. Yamukase imisatsi bikagenda Amukase byose. imisatsi bigahita birangira. None se Yabanje uvuze ko kumukora mu Karera- matwi. Kuko Karera nahise Ngo Karera rero koko imbaraga ze zije Karera. mu gihe ateretse imisatsi. Bavuga ariko Nizere ko zitari bugende. Ni Kuko ni APR imuzanye. ni blague twari turimo dutera. Karera ni umusore wagaragaje urwego rwiza muri uyu mwaka w'imikino, cyane cyane ku mbaraga zo guhangana, guhanganira amaduel. Cyane. Birasaba ko bazamupeyaringaho undi mukinnyi ufite ubwenge bwinshi bw'umupira. Ubwo tuzareba uburyo bazakina, ariko Karera ni umwe mu basinye. Kwitonda Ale wavuye muri Bugesera nawe yarasinye, twaramukubwiye. Nsengiyumva Irishad wavuye muri Marine. Pogba. Ah, Yasinye we kuri uyu wa gatandatu ejo bundi. Nawe yarasinye. Mugisha Bonere wavuye muri Mukura, yarasinye. Ariko bamuguze muri Heroes. Akaba yari intizanyo ya Heroes, nabo baranabihamije. Hanyuma Mugisha Gilbert wavuye muri Rayon Sport na Nsabimana Aimable wavuye muri Polisi. Ibikonyozo rwose APR yibitseho. Abo bose basinye imyaka 3. 2. Oya, ni 2. Nako 2. Usibye wenda Jaberi wakubye kabiri. Oya, ndavuga aba ngaba Abashyashya. basinye bashya ni Ni 2 imyaka bose. 2. Muri extension ndumva na Placide yasinye 3, urumva harimo, ariko aka kantu ka Jaberi ko gusinya imyaka myinshi twahoze tukavugaho. Niba umukinnyi ubireba ukabona ko ari muto, kuko Jaberi ari muri range y'imyaka 22 mu byangombwa, birashoboka ko wenda afite nka 25 niba yaranabeshye imyaka, cyangwa 26, bivuga ko ubizi ko ashobora kuza gukina imyaka 5 iri imbere atarapfa. Ikindi ni uko- Jaberi si umukinnyi umwe discipline ngo azajya mu nzoga, mu bagore, mu biki, ananirane. Jaberi rero Ikindi ubwo witwa n'umuntu bibiri ngabo, ni ukuvuga ngo nimba wizeye ko wenda gukina iyo myaka, ariko wanakizera ko wamugurisha, ntabwo ari byandi umuntu asoza amasezerano nyuma y'imyaka 2 umwe ngo wamutwariye ubuntu wamugurisha. Oya, ubundi nubundi abakinnyi bose n'aba bose ubu se nka Mugisha Bonere bamuguha imyaka 2 gukina nk'itanu ubu cyangwa ni 5. muto. Muto Ariko cyane. nanone kubera ko Irishad. ataragira consistency. Kwitonda none se icyo kintu ni ikibazo rero, hari kutizera ku mpande zombi, ariko ntabwo ari byo. Ko nka Jaberi kuva mu 2015 Ahise ahagarara. Jaberi. Yaveraginga nawe bijya ushyikira kwegerana. ko buri gihe amakipe ajya asinyisha imyaka 2, oya. Njye numva bajya basinyisha imyaka 2 abakinnyi bamaze kwigira hejuru. Aya. Bagize nka 24 tumaze kubona gahunda zabo. 24 ubwo biri gutsinda. Duku. 18, imyaka 5, niko ubu niko nyine ni Uzi ntuza nk'ibi ni bintu Rayon gambling. Sport yakoze Hari ibintu bikunda n'ibyanga. No, reba nk'aba ngaba Burezi ko baje kumukubita 3. Nicyo ngiye kuvuga. Bari bamwizeye. Icyo kibasovye. None Icyo kibasovye kuko kibasovye, no.